Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say. Hey ladies and gentlemen, reka twongere tubakire kuri channel yanyu Ihame Family, mukaba mugiye kubana nanjye Yiga, tukaba tugarutse mu busobanuro n'imiterere y'amazina y'abantu bagiye batandukanye. Kuri iyi nshuro tukaba tuje kubitwa Solange, abakobwa bitwa ba Solange mwese mbanje kubasuhuza nanabifuriza kugira ibihe byiza. Muri abana beza. Ubundi noneho imiterere, inkomoko ya ba Solange nibyo tugiye kubabwira. Solange ni izina rikomoka mu Kilatini, aho risobanura oreminizi, risobanura umunyedini cyangwa se religious. Ni umunyedini bya danger. Bimwe mu biranga ba Solange, ubundi Solange ni umukobwa ugira igikundiro. Ba Solange benshi nyine baba bagira igikundiro, muzabigenzure abo muziranye murebe nimba bagira igikundiro, gusa benshi barakigira nyine. Uzi kwisobanura no kuvugira mu ruhame. Akantu ko kwisobanura, kuvugira mu ruhame ni utuntu twabo nyine, cyane ko hari abantu sometime binanira kuvugira mu ruhame bitewe n'uko batabimenyereye. Yego, usanga akunze kuba ari umwanditsi, umuririmbyi n'ibindi. Urumva afite na art muri we y'ubuhanzi. Akunda isuku haba aho ariho hose, haba ku mubiri we ndetse n'aho agenda hose. Akantu k'isuku ni akantu yitaho cyane. Solange aritanga iyo bigeze mu bintu by'ubwitange aba uwa mbere, agira umwete mu kazi, uwo muziranye uzaricunge nimba agira umwete mu kazi, yumva yayobora aho kuyoborwa. Yego, mu kintu nyine cy'ubuyobozi iyo bigezemo kuno ngo barakuyobora, we aba yumva nyine yakifatira umwanya wo kuyobora aho kugira ngo bamuyobore. Ariko usanga agira amahane. Ikintu cy'amahane cyo ni utuntu twabo, ntago nyine wapfa kumumenyera, bara nyine basa nk'abagira umujinya cyane cyangwa se barakara vuba nyine, bagira amahane nyine, amahane ubwo agendana n'igitsure. Akunda ubwigenge n'umudendezo, nubwo ari umuntu urangwa n'umutima mwiza, ntakunda kurambana n'inshuti. Nubwo ari umuntu ugira umutima mwiza, ako kantu ko kurambana n'inshuti nyine wahasanga buriya wenda inshuti yari ibitera ntawamenya. Gusa nimba ariko nyine mu miterere yabo bameze nyine, ubwo akantu ko kurambana n'inshuti ako ko karabananiye. Impamvu rero ituma atarambana n'izo nshuti, aba yumva ibyifuzo bye ari itegeko. Aba yumva nyine izo nshuti ze yazishyiramo amategeko yiwe, ibyo yumva ari gutekereza ari byo by'ukuri nyine, akumva yabibayoboramo nyine kwa kundi aho twahereye ahabanje ko akunda kuyobora atayoborwa. Ubwo rero mw'izo mpamvu zituma atamarana n'inshuti z'igihe kirekire, ni uko hazamo ako kantu ko kuvuga ngo nyine ndabategeka ntago muntegeka, ibyo ashaka nyine akaba ari byo bye byifuzo byiwe ageza ku nshuti nyine, bikagenda bimeze nk'itegeko, atari igitekerezo ahubwo bikagenda bimeze nk'itegeko. Ndabakunda cyane. Ubwo bwari ubusobanuro bw'izina Solange. Umukobwa wese witwa Solange ndamusuhuje, uziranye na Solange umusuhuze. Ubundi ba Solange mwese muri abana beza, mugira imico myiza, mukunda n'ubuyobozi, Imana izabubahe. Duhurire kuri video z'ubutaha. Njye nitwa Yiga, ndabakunda cyane. Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me?